Yeturi kumwe muri aya materaniro ni umunsi wa gatatu dukomeje kuganira ku nsanganyamatsiko yo muri Matayo 24 umurongo wa 14 bivuga ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bu buhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera kwize. Aya magambo ni ingenzi cyane kuko ubundi ntabwo ijambo ry'Imana ryigeze rishyira abana b'Imana mu rujijo. Nubwo hari byinshi nk'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu, ariko ikimenyetso gikomeye kiruta ibindi ni Matayo 24 umurongo wa 14 kivuga ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera. Kuko twabibonye ejo hashize, ntabwo akamaro k'ubutumwa buheruka ari ukwemeza binangiye umutima, ahubwo ni ukubahamiriza ko ubutware buri mu maboko ya Kristo kandi ko abishingikiriza kuri we bonyine aribo bafite ubugingo buhoraho. Ikindi, ubutumwa bwiza bugomba kwamamaza gukiranuka kwa Kristo, bugashyira ibyaha bya Babuloni ku mugaragaro, maze bugahamagarira ubwoko bw'Imana gusohoka muri Babuloni kugira ngo bwe guhabwa ku byago byagenewe i Babuloni. Ariko kandi bugomba gutangazwa mu ijwi rirenga n'ababwiriza butumwa batoranijwe n'Imana nk'uko twabonye Yesaya yatoranijwe ejo hashize. Yesaya igice cya 52 umurongo wa 11 haranditse: nimugende, nimugende musohokemo ntimukore ku kintu cyose gihumanye, muve muri Babuloni hagati, yemwe bahetsi baheka ibintu by'Uwiteka murage mwiyeza. Nimugende, nimugende musohokemo ntimukore ku kintu cyose gihumanye, muve muri Babuloni hagati, yemwe bahetsi baheka ibintu by'Uwiteka murage mwiyeza. Ejo hashize twabonye yuko Yesaya mbere yuko Imana imutuma yarabanje iramwiyereka, irangije iramweza, ibona kumutuma. Niyo mpamvu kugira ngo umuntu ave muri Babuloni hagati, ikintu cya mbere ni uko agomba kubona Imana, kandi Imana ibonerwa mu ijambo ryayo. Ni uko agomba kwezwa naryo, ryamara kumweza maze akajyana ubwo butumwa nawe akabushyira abandi. Ibyo Yesu igice cya 18 umurongo wa 3: hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isimurikirwa n'ubwiza bwe. Mbese abadukurikiye, ibyo Yesu igice cya 18 ubutumwa buhanditse ni ubutumwa bugenewe iki? Ni ubutumwa bw'irimbuka rya Babuloni. Mbese kuki hatangira ngo hanyuma y'ibyo? Ni hanyuma y'ibyari bimaze kuba by'ibyamarayi ukomeye uhetswe n'inyamaswa mu byahishu igice cya 17. Niba ibyamarayi uhetswe n'inyamaswa bimaze kumenyekana, ikigomba gukurikiraho ni irimbuka rya Babuloni. Niyo mpamvu byahishu igice cya 18 ari igice tugomba kwitondera cyane. Ni igice cyitwa ijwi rirenga, kandi twabonye yuko ijwi rirenga nta kindi rigomba gutangaza usibye gutangaza gukiranuka kwa Kristo. Abantu bamara kukumenya bakava muri Babuloni hagati. Tugiye gusubira inyuma gato rero, twiga amateka y'itorero ry'Imana, tumenye uko byagendekeye Abisirayeli bo mu gihe cya kera, n'uko byagendekeye itorero ryacu mu myaka yashize, bidufashe kumva uko bigomba kugenda muri ibi bihe twinjiyemo. Niyo mpamvu icyigisho tugiye kwiga uyu munsi cyitwa ngo twigire ku mateka y'ibyabaye mu nama y'inteko rusange y'itorero ry'Abadivantisite umunsi wa 7 i Minneapolis mu mwaka w'1888. Turiga igice cya tugiye gusubira inyuma gato, twiga amateka y'itorero ry'Imana, tumenye uko byagendekeye Abisirayeli bo mu gihe cya kera, n'uko byagendekeye itorero ryacu mu myaka yashize. Umubwiriza igice cya mbere umurongo wa 9 n'uwa 10: ibyahozeho nibyo bizongera kubaho, kandi ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa, nta cyadutse munsi y'ijuru. Umurongo wa 10: mbese hari ikintu cyavuga ngo dore iki ninzaduka, nacyo cyahozeho kera mu biho byariho mbere yacu. Igihe tugiye kwiga aya mateka ni ukugira ngo bidufashe gusobanukirwa n'ibigomba kubaho muri iki gihe, kandi bitume dufata imyanzuro yihuse no gusobanukirwa neza ko ibyabaye bigomba kongera bikaba. Kandi umuntu wese usuzugura amateka biramugora gufata imyanzuro mu gihe kiri imbere. Umubwiriza igice cya 3 umurongo wa 15: ikiriho cyahozeho na kera,
kandi kizabaho cyahoze uhereye kera kandi Imana yongera kugarura ibyakuweho. Mu gitabo Intambara Ikomeye page 328 ubu ndacyategura fondasiyo y'icyigisho. Mu gitabo Intambara Ikomeye page 328 haranditsemo amateka y'Abisirayeli ba kera ni urugero rukomeye rw'ibyabaye ku badivantiste mu gihe cyashize. Ngo amateka y'ibyabaye mu gihe cya kera ni urugero rukomeye amateka y'Abisirayeli ba kera ni urugero rukomeye rw'ibyabaye ku badivantiste mu gihe cyashize. Imana yayoboye ubwoko bwayo mu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu Kristo nk'uko yayoboye abana ba Isirayeli bavana mu Misiri. Mu mubabaro ukomeye ukwizera kwabo kwageragejwe nk'uko Abaheburayo kwageragejwe ku nyanja itukura. Mwumvire amagambo akomeye. Iyo bakomeza kwiringira ukuboko kwari kwaragiye kubayobora mu byagiye bibabaho, baba barabonye agakiza k'Imana. Iyo aba bafatanyije mu murimo wakozwe mu mwaka w'1844 bari barakiriye ubutumwa bwa Mariko wa gatatu kandi bakabwamamazanya imbaraga ya Mwuka Muziranenge. Uwiteka barakoreye bikomeye mu mwete bakoranaga. Umucyo mwinshi cyane wararasiye isi. Abatuye isi baba baramaze kuburirwa mu myaka myinshi ishize. Umurimo uheruka wararangiye kandi na Kristo baramaze kuza gutwara ubwoko bwe. Mbese natwe tuvuge nk'abandi ko Kristo atinze kandi tumenyeshejwe yuko ubundi aba yaraje. Iyi generasiyo ntiba yarabayeho. Mugiye gutungurwa n'igihe iyi generasiyo yagombaga kubona Kristo igihe yabereye. Ititeguye hongera gutanga ikindi gihe, aricyo gihe natwe turimo uyu munsi. Niyo mpamvu ntihazabaho igihugu. Twongera twibuka amagambo twize mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 6 umurongo wa 16 kugera 26, ariko tugiye gusoma imirongo mike gusa. Uwiteka avuga atya: nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera. Aho inzira nziza iri aba ariyo munyuramo, niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Hari ikintu gikomeye kandi kibabaje kimeze nk'indwara mu itorero ry'Imana. Ni ukubona abantu bakora ibintu bakavaho, niko twabisanze, nta mpinduka zishobora kuba nk'uko tuza kubibona. Ntabwo umugambi w'Imana ari uko abantu bavuga ngo ariko ibi bintu byabaye akamenyero. Mbere y'uko ibintu bihindura akamenyero, banzu baririze mu nzira za kera kugira ngo umenye ibyo bintu byaje. Ariko barahakana bati ntituzayinyuramo, kandi nabashyizeho n'abarinzi nti nimutegere amatwi ijwi ry'impanda. Ariko barahakana bati ntituzayatega. Nyuma yo gucika intege mu mwaka w'1844 tariki 22 Ukwakira, ubwo abantu bagera ku 300,000 bari biteguye kugaruka kwa Yesu, ariko Yesu ntaze nk'uko bari babyiteze, habayeho gucika intege gutangaje. Umubare munini w'abizeraga ubwo butumwa usubira inyuma, hasigara abantu 50 gusa. Ndagira ngo mbabwire ko ubu tugiye kwiga mu buryo bw'amateka. Ufite ikaramu yandike, ushaka gutega amatwi atega amatwi, kandi abifuza iki cyigisho nabo mu buryo bwanditse bazakibona. Mu bantu bahagurutse ari abantu 300,000 biteguye kugaruka kwa Yesu, bigaragara nk'abantu b'indobanure batunganye. Igihe bari bategereje ko Yesu ari buze, Yesu ataje, mu minsi mike gusa hasigaye abantu 50 gusa. Mu 300,000 hasigara abantu 1, 2, 3, 4, 5 abantu 50. Mu 1,000 bingahe abakurikiye? Byari 1,000 bingahe byari byiteguye kugaruka kwa Yesu? Bararetse ibyabo, bigaragara nk'abantu biteguye mu buryo butangaje. Abo 50 uko tuza kubibona, n'Imana yahagurukije ibaha ubutumwa bukwiriye itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa 7 nk'abantu b'indobanure ngo bagende babwirize ubwo butumwa. Ariko muraza gutangazwa ko mu bantu 50 nabo, nitugera mu mwaka w'1888 abari biteguye kwakira ubwo butumwa, mu bantu batangiranye n'ubutumwa ari abantu 50. Mu nama y'imine ya polisi bari abantu bake cyane, kandi muraza gutungurwa yuko mu bantu bari mu mwaka w'1844 kuri uwo munsi w'inama, usibye ari n'abahiti gusa ugaragara muri iyo nama. Mu minsi mike undi muntu bigaragara yuko yakiriye ubwo butumwa akabwizera ni Stephen Haskell wenyine. Abandi bose batangiranye n'umurimo mu gihe cya mbere, bose bahise bajya ku ruhande rurwanya ubutumwa. Ndagira ngo iki kintu tukitondere cyane. Habubwo ibintu by'Imana abantu bumva ari ibintu bisanzwe,
uwari wese akumva byanze bikunze ibintu by'Imana yabikora uko abyumva ariko ndababwira ikintu gikomeye muri za ndobanure 50 abari basigaye bakiriho umwaka w'1888 usibye Elena White na Stephen Haskell abandi bose ubutumwa barabwanze banga kubwakira ndetse baraburwanya harimo n'umuntu wari wizewe cyane mu itorero Uriah Smith ariwe wanditse igitabo cya Daniyeli n'ibyahishu igitabo turagifite mu Kinyarwanda cy'ubusobanuro bwa Daniyeli n'ibyahishu mwibaza umuntu wari ku rwego nk'urwe nyamara ubutumwa buje araburwanya ariko ndashimira Imana yuko benshi muri bo baburwanyije bigitangira ubwo bakibwumva ariko uko byagiye bigenda byegera imbere Imana yatanze amahirwe bagenda babwumva baza kubwemera ariko habwo ari bose abo 50 gusa nibo bakomeje kwakira umucyo mushya watanzwe n'Imana umucyo w'ubuturo bwera ndetse n'isabato y'umunsi wa karindwi ngiye kubabwira ikintu gikomeye mwari muzi yuko William Miller wahagurukije ubutumwa Imana ikamuha ubutumwa bigeze nyuma y'umwaka w'1844 umwaka w'1847 yahawe umucyo w'isabato akawanga William Miller umucyo w'isabato wamugeraho akavuga atoya ntabwo ibintu byize ayo magambo muzayashake mu gitabo inyandiko z'ibanga William Miller ubwe byagezaho amera nk'uwatagangaye kugeza aho umucyo waje mushya yanga kuwakira ariko ndashimira Imana ko mu gitabo inyandiko z'ibanze haranditse muzashaka ayo magambo icyo cya ntabwo azakibazwa ahubwo kizabazwa abamushutse kuko ubwe ku giti cye yari kwemera umucyo ariko mumenye yuko uhereye mu mwaka w'1843 itariki bari bashyizeho yuko Yesu ari buze ntiyaje indi bashyizeho mu mwaka w'1844 Yesu ntiyaza abantu bose bakwena William Mireri agira atagishaka no kubonana n'abantu kugeza ubwo yumvaga nta wundi mucyo mushya impamvu ya mateka turi kuyiga rero ni ukugira ngo wowe uteze amatwi witonde cyane witondere ibyo wumva witondere imyanzuro ufata kuko n'abagaragaraga ko ari indobanure byageze igihe batangira gushidikanya ku mucyo bahawe uko kuri kwari kwaribagiranye mu minsi Imana yongera kumurikishiriza umucyo abana bayo hagati y'umwaka w'1844 kugeza w'1863 abantu b'Imana bakomeje kubana nayo basenga kandi bicishiriza bugufi imbere yayo bakomeje kwakira umucyo kandi bakawumvira intambwe ku ntambwe kugeza ubwo bashinze itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi umwaka w'1866 baza no gushyiraho ubuyobozi bukuru mu mwaka w'1866 none ngiye kubabaza ikibazo aba bantu uko bari barasohotse mu matorero ya giprotestani mu mwaka w'1844 kuva mu mwaka w'1844 kugera mu mwaka w'1866 aba bantu bateraniraga he kwa matorero yabo yari yarabirukanye basengeraga hehe imyaka guhera mu mwaka w'1844 kugera mu mwaka w'1866 basengeraga mu ngo za nyamara nubwo byari bimeze bityo Imana yabahaye umucyo wo gushinga itorero ari ryo torero ry'Abadivantiste ari ryo torero rya karindwi mu matorero yavugwa mu byahishu igice cya kabiri n'icya gatatu niyo mpamvu nyuma y'itorero rya karindwi nta rindi torero rizabaho mu buryo bugaragarira amaso ufite impungenge wese agatekereza atari ko abantu ko baterana ku mbuga nkoranyambaga ariko abantu bafite umugambi wo gushyiraho itorero nta rindi torero rizongera kujyaho ahubwo abantu b'Imana bazakomeza kubaho nk'uko babayeho mu mwaka w'1844 kugera mu mwaka w'1866 niba bigaragaye yuko ibyago n'ibyorezo bizakomeza kwiyongera nyamara ufite ubwoba n'impungenge yuko hari irindi toro rizashingwa nyuma ya Laodikiya ntaryo ahubwo itoro rizabaho riboneka mu gitabo iry'Abadivantiste bizera ryitwa itorero ritagaragara nyamara nubwo hari habonetse amahirwe mashya kandi hari abantu benshi bari kwakira ubutumwa hagati muri bo habaye ibintu bimwe na bimwe batumvikanyeho aya magambo ndi kuyasoma mu nyandiko z'ibanze paji ya 29 ibyo bitaza gukomwa mu nkokora umurimo wajya kuhazaharira bikomeye ariko hatwongeye kubabona ubuntu bw'Imana buyobora ubwoko bwayo kuko Elena White yahawe iyerekwa ku itariki 24 Ukuboza 1850 rivugamo
nabonye uko Imana ikomeye kandi yera. Umumarayika yaravuze ati ugendera imbere yayo witonze kuko ikomeye kandi ishyizwe hejuru ndetse ikuzo ryayo ryuzuye urusenge. Nabonye ko mu ijuru ibintu byose byari biri kuri gahunda iboneye. Umumarayika yaravuze ati itegereze, Kristo niwe mutwe, mugendere muri gahunda, mugendere muri gahunda. None reka mbabaza, babwirwaga kugendera muri gahunda hari itorero rirashyirwaho. Mu magambo dusomye kuri iyerekwa ryo mu mwaka w'1850 bagirwa inama yo kugendera muri gahunda. Icyitegererezo bahawe cya gahunda igomba kwitegerezwaho ni gahunda yakomotse he? Reka nongere nsome ayo magambo. Nabonye uko Imana ikomeye kandi yera. Umumarayika yaravuze ati ugendera imbere yayo witonze kuko ikomeye kandi ishyizwe hejuru ndetse ikuzo ryayo ryuzuye urusengero. Nabonye ko mu ijuru ibintu byose byari biri kuri gahunda iboneye. Ni gahunda ya hehe? Ni gahunda yo mu ijuru, ntabwo ari gahunda y'idini. Ahari niyo mpamvu muri iki cyigisho ndabizi neza yuko dukurikiye turi abantu benshi, ndasaba Imana kugira ngo iki cyigisho cyumvikane mu buryo bwacyo. Mbese gahunda ubwoko bw'Imana bwahawe kugenderaho ni iyi? Ni gahunda ya hehe? Ni gahunda yo mu ijuru. Nabonye ko mu ijuru ibintu byose byari biri kuri gahunda iboneye. Umumarayika yaravuze ati itegereze, Kristo niwe mutwe, mugendere muri gahunda, mugendere muri gahunda, musobanukirwe n'ikintu cyose. Umumarayika yaravuze ati itegereze kandi umenye ko gahunda yo mu ijuru izira amakemwa kandi ari nziza, muyikurikize. None reka mbabaza, igihe abantu bamaze basengera mu ngo hari gahunda n'imwe yishwe? Ndi kubaza, abantu igihe bamaze basengera mu ngo zabo hari gahunda n'imwe yishwe? Niba hari umuntu wishe gahunda, icya mbere agomba kurebera kuri gahunda yo mu ijuru, ntabwo ari gahunda yo mu itorero. Kubera iki? Kubera yuko itorero cyangwa denomination mu buryo bugaragara byagaragaraga nk'iridakora. Nyamara gahunda yarakomeje, ndetse ndashimira n'umuntu uvuze ngo na kimwe mu icumi cyakomeje gutangwa. Ariko muzatangazwa n'ikintu kimwe, ko vuba bidatinze abantu bazahatirwa noneho kudasengera mu ngo, bikitwa ko ibyo bintu none hari byo byitwa gahunda. Usengeye mu rugo bikagaragara yuko yishe gahunda. Nyamara gahunda, tubonye ko gahunda ubwoko bw'Imana bugomba kugendaho ni gahunda ya hehe? Yo mu ijuru. None reka mbabaza, muri gahunda yo mu ijuru isabato itangira ryari, isoza ryari? Muri gahunda yo mu ijuru isabato itangira ryari, isozwa ryari? Isabato itangira izuba rirenze, igasoza izuba rirenze. Muri gahunda y'itorero mbere yuko COVID iba, mu bwoko bw'Imana ku rusengero, mu nsengero z'abadivantiste b'umunsi wa karindwi, isabato yatangiraga ryari, yasozwaga ryari? Yatangiraga izuba rirenze, igasozwa izuba rirenze. None uyu munsi mu ngo zacu isabato itangira ryari, isoza ryari? None muri gahunda, niba iyo gahunda koko izakomeza gukurikizwa nk'uko igaragara mu nyandiko, bavuga yuko isabato ku rusengero izajya itangira ryari, igasozwa ryari? Isabato izajya itangira ryari? Impamvu ibi ndi kubivuga, ndagira ngo mbanze mbabwire yuko gahunda tugomba kwitaho buri gihe ni gahunda yo mu ijuru. Muri manuscript ya 11 y'umwaka w'1850 mwumva amagambo ari na White yanditse. Aya magambo tugiye kuyasoma mu bihamya, turasoma kandi mu bihamya kubagabura, page ya 16 isubiye kabiri aranditse. Kuva bagitangira kubaho, abadivantiste bakomezaga isabato barangwaga n'inyota yo kumenya ubushake bw'Imana no kugendera mu nzira yayo. Kuva bagitangira kubaho, abadivantiste bakomezaga isabato barangwaga n'inyota yo kumenya ubushake bw'Imana, nabyumvise, no kugendera mu nzira yayo. Ku byababayeho ubwo bari bategereje kugaruka kwa Yesu mu myaka 1840, mu myaka y'1840 babonye uburyo amatorero ya giprotestani yatsimbaraye ku mahame yo mu ndongozi zayo, maze agatera umugongo kuri gukomeye kwigishwa mu ijambo ry'Imana. Benshi muri abo badivantiste bari baraciwe mu matorero yabo kubera ibyiringiro bari bafite byo kugaruka kwa Yesu, kandi ibyo byiringiro bari barabikuye mu byanditswe byera. Biboneye abahoze ari abavandimwe babo barwanya mu buryo bweruye abantu bose bacukumburaga kandi bagakomeza ukuri kwa Bibiliya. Ndagira ngo mbabwire,
n'uyu munsi intambara zihari mu bwoko bw'Imana nizo kurwanya abantu bacukumbura mu byanditswe byera. None aya magambo reka nongere nyasome. Biboneye abahoze ari abavandimwe babo barwanya mu buryo bweruye abantu bose bacukumburaga kandi bagakomeza ukuri kwa Bibiliya. Ibi byatumye batinya gahunda y'imihango na gahunda y'ubuyobozi mwiza. Ariko ko inzira yo kwamamaza ubutumwa bwa Mariko wa gatatu yagendaga ifunguka, babonye ko bakeneye gahunda y'ubuyobozi, maze mu kwezi kwa mbere umwaka w'1850 Eli na we yitiyerekwa ko abadivantisite bakomeza isabato bagomba gukora umurimo wabo mu buryo bufite. Mwumve ibintu bikomeye. Biboneye abahoze ari abavandimwe babo barwanya mu buryo bweruye abantu bose bacukumburaga kandi bagakomeza ukuri kwa Bibiliya. None uyu munsi bimeze bi. Umuntu aragaragaza ibyanditswe byera uko ibyanditswe bivuga, kuko abantu batiteguye kwakira umucyo mushya, abantu bakavuga ngo uyu muntu ari kurwanya gahunda y'itora. None reka mbabaza, twabonye yuko gahunda ikomoka he? Twabonye ko gahunda igomba gukurikizwa ni gahunda ikomotse. Niyo mpamvu abantu b'Imana n'uyu munsi ikibazo gihari nuko abacukumbura mu buryo bweruye mu ijambo ry'Imana bagakomeza ukuri kwa Bibiliya bagomba kurwanywa nk'uko byagenze mu mwaka w'1840. Byatumye rero aba bantu, kuko bari barirukanywe mu matorero barimo, bumva badashaka gushinga itorero kugeza ubwo babyemejwe n'Imana kugira ngo babone uko babwiriza ubutumwa. Inyandiko z'ibanze paji ya 29 aranditse, byafashe igihe kirekire kugira muri rusange abizera bemere ko hakenewe gahunda mu ivugabutumwa kandi ko iyo gahunda ifite agaciro. Ibyo bari baranyuzemo mu gihe cyashize bakiri mu matorero y'abaprotestani bari baritandukanyije nayo byatumye bagira ubushishozi. Amagambo amwe nyasomye muri manuscript ya 11 yo mu cya 1850. Aya magambo kandi ndi kuyasoma mu nyandiko z'ibanze paji ya 20. Ibyo bari baranyuzemo mu gihe cyashize bakiri mu matorero y'abaprotestani bari baritandukanyije nayo byatumye bagira ubushishozi. Ngo ibyo bari baranyuzemo byatumye bigenda gute? Ni bangahe muri iyi minsi biteguye kugira ubushishozi? Uretse ahantu byagaragaga ko hari ubukene bufatika, mutega amatwi. Gutinya kugira gahunda izwi ikurura abantu byateye abizera kwanga kugira gahunda y'itorero. Hashize nk'imyaka 10 nyuma y'iyerekwa ryo mu cya 1850 niho amaherezo imigambi ihamye yo gushyiraho gahunda y'itorero y'ubu. Nta cyari igice cy'inyandiko cyumvikanaga cyari gifite umutwe uvuga ngo reka amagambo nyasubiremo kugira ngo yumvikane neza. Nta gushidikanya, igikorwa cy'ibanze cyagize umumaro mu gutuma uwo muhati ugera ku musaruro cyari igice cy'inyandiko cyumvikanaga cyari gifite umutwe uvuga ngo gahunda y'ubutumwa bwiza. Ngo gahunda bagomba kugenderaho yari yanditswe yitwa ko ari gahunda y'iki? Gahunda y'ubutumwa bwiza. Aya magambo ndi kuyasoma mu nyandiko z'ibanze paji ya 29 isubiye 7. Ndi gukoresha verisiyo ya PDF, umuntu ufite iyo verisiyo ashatse ayo magambo yayashyira. Wabonekaga mu nyandiko yiswe inyongera ku mibereho ya Gikristo n'ibitekerezo bya Ellen White. Ubutumwa bugize iki gice buboneka mu nyandiko z'ibanze. Mu mwaka w'icya 1856 bifatiye na gahunda y'umurimo w'iyandika ry'ibitabo hatoranyijwe izina. Abantu bamwe batekereje ko izina itorero ry'Imana ariryo ryaba rikwiriye, ariko haza kugaragara igitekerezo cyiganza kivuga ko izina rikwiriye kwerekana inyigisho zihariye z'itorero. Bivuze yuko abadivantiste b'umunsi wa 7 batoranyijwe kugira ngo binagaragaze inyigisho zihariye z'itorero. Mbese birakwiriye yuko tumenya amateka itorero ry'Imana ryanyuzemo. Uyu munsi turiga igice cya mbere, ejo tuziga igice cya kabiri. Mu mwaka wakurikiyeho bemeje ko izina ryabo riba abadivantiste b'umunsi wa 7. Mu mwaka wakurikiyeho inteko zimwe z'abizera zishyize hamwe ziba amatorero, kandi amatorero yo muri Michigan akora konferansi yo muri iyo leta. Nongeye kubabaza abadivantiste b'umunsi wa 7 ko abo bantu ari abantu bari baravuye mu matorero ya giprotestani barirukanywe mu matorero bajya gushinga itorero. Ngiye kubabaza ikibazo, ariko namwe muzashakishe mu kime kugira ngo hashyirweho ubuyobozi bw'itorero ndetse haboneke n'abapastori kugira ngo bayobore amatorero. Abo bapastoro bejejwe nande? Bashyizweho nande? Harindi itorero bakomokagaho ribakuri itorero ritagaragara. Ayo magambo aboneka mu gitabo iby'abadivantiste bizera.
none ngiye kubabaza ikibazo aba bantu nyuma y'umwaka w'1844 dufata umwaka w'1860 aba bantu ko bari bariruka mu matorero yabo kandi ko bayoboye itorero ari abapasto aba bantu bejejwe nani aba bantu bashyizweho nani ngiye kubaha urugero umugabo wa Elina White yitwaga Pastor James White mbese mbere yaho bakiri mu matorero ya giprotestanti bavuyemo yari pastor impamvu ibi bintu tuba dukwiye kubimenya si ukugira ngo uyu munsi niyite pastor n'undi yite pastor ahubwo igihe Imana yatangije umurimo yejeje abakozi irangije bashyira ku murimo ibaha ububasha bwo kugira ngo beze n'abandi ariko ntabwo ububasha yabahaye bwari ubwo guhagarika umurimo kugira ngo nihagira abandi bahaguruka bakora umurimo wihariye maze abo bantu bamurwanye nk'uko tugiye kuza kubibona gutangiza ibigo by'itorero nibyo byahise bikurikira ishyirwaho rya gahunda y'ubuyobozi bw'inteko nkuru rusange mu iyerekwa rya Yoweri na White mu kwezi kwa 12 mu mwaka w'1865 itorero ryahamagariwe gushinga ibigo by'ubuvuzi maze mu kumvira uwo mucyo abayobozi bafungura ivuriro rito i Battle Creek mu kwezi kwa 9 mu mwaka w'1866 hatarashira imyaka 10 binyuze mu butumwa buturutse mu nyandiko za Elina White itorero ryahamagariwe gushinga ikigo cy'ishuri mu mwaka w'1874 hubatswe ishuri rya Battle Creek bityo ibigo bitatu by'ingenzi byari bimaze gushingwa muri Battle Creek bituma umubare w'abadivantisti umunsi wa 7 wiyongera cyane mu itorero ryari riri gukura vuba abagabo bafite ubunararibonye mu kuyobora ibigo by'ubucuruzi barahamagawe kugira ngo bite ku nyungu z'ibyo bigo uko inyungu z'ibyo bigo zagendaga ziyongera kandi nabyo bikaguka bamwe muri abo bagabo batangiye kwiringira ubuhanga bwabo mu by'ubucuruzi kuruta uko biringiraga kuyoborwa n'ubutumwa buvuye kuri bo ubucuruzi bwari ubucuruzi mwumva ikibazo kivuki mbere abantu biringiraga Imana ariko ubushobozi n'amafaranga bimaze kuza abantu batangira gufata ibintu uko babyishaka hatarashira imyaka 10 ibihamya kubagabura page ya 19 isubi ya mbere haranditse hatarashira imyaka 10 itorero ryasakiranye n'ingorane yo guhangana hagati y'inyungu ziboneka muri gahunda y'uburezi ishingiye ku mahame y'umwuka w'ubuhanuzi na gahunda y'uburezi y'isi iyobowe n'abagabo batekereza mu cyerekezo cya gahunda zashyizweho n'isi mwumve namwe aho ikibazo cyavukiye noneho gahunda y'uburezi abantu bava ku rwego rwashyizweho n'umwuka w'ubuhanuzi bigira muri gahunda y'isi iyobowe n'abagabo batekereza mu cyerekezo cya gahunda zashyizweho n'isi ariko mbere umugambi Imana yari ifite ntabwo yifuzaga yuko itorero ry'Imana rikora nk'abisi kubera bwari ubwoko Imana yitoranyirije kugira ngo bagaragarize umucyo abatuye isi niyo mpamvu Imana yatanze umucyo wose uhereye ku mwana uri mu nda nyina mutwite kugera ku musaza kugera no ku nama zitangwa ku muntu wena bamwe rero mu bagabo babiri bagiye kubona babona gahunda uko yari yemejwe mu mwuka w'ubuhanuzi ntabwo ari kwikurikijwe umugabo umwe witwa Sutherland n'uwitwa Magan bo muri Berrien Spring muri leta ya Michigan bashinga ishuri ryigenga batabyumvikanyeho n'itorero kuko babonaga imyigishirize iri Battle Creek inyuranyije cyane n'umwuka w'ubuhanuzi kubera ko itorero ritifuza ko hagira umuntu ukora umurimo unyuranyije n'uko abayobozi b'itorero babyumvaga ubuyobozi ntibwigeze bushyigikira uwo murimo ahubwo bushaka kuwurwanya cyane nyamara umwuka w'ubuhanuzi agaragaza ko Imana yashimye umurimo wakorwaga n'aba bagabo mu bwigenge budakomotse ku mabwiriza y'ubuyobozi bw'itorero ibi muzabisoma muri The Madison School ya Ellen G. White chapitre ya mbere ivuga ngo encourage the workers icyo gitabo kiboneka kuri Ellen White Estate kubera yuko nzi neza yuko abantu baza gukenera iyi nyandiko link icyo gitabo kibonekaho kuko kitari mu kinyarwanda ndaza kuyiba nubwo ibibazo bitabuze kuvaho ariko page ya 19 isubi ya kabiri handitse ngo abatangira itorero ry'abadivantisti b'umunsi bari abagabo bejejwe bashoboye kandi bafite ubuhanga abatangije itorero ry'abadivantisti b'umunsi wa 7 bari abagabo nyabagabo bari abagabo bejejwe bashoboye kandi bafite ubuhanga kugira ngo ibibone
birasaba gusoma inyandiko zabo ariko kubera ko bari bazi ko batize amashuri menshi bahoraga bumva ko ari abantu boroheje kandi baciye bugufi ahagana mu myaka y'1880 na 1880 ubwo muri bo hazaga umwigisha ufite impamyabumenyi ze yakuye mu mashuri ntibikanga kuba yarahise asunikirwa kuba mu mwanya w'ubuyobozi mu murimo w'uburezi amaze kuzamurwa huti mu mwanya ukomeye mu murimo mu gihe yari azi bike cyane byerekeye amahame n'amateka y'abadivantiste y'umunsi wa karindwi basanze ko atari yiteguye kandi atari akwiriye guhabwa izo nshingano habaye ibintu bibabaje bato clic ubwo abayobozi n'abarayiki bacikagamo ibice abayobozi n'abarayiki baciwemo ibice n'iki kubera ko bamwe bashyigikiye umwigisha wavuye mu mashuri y'isi akaza yishingikirije ku bwenge bw'isi aho kwemera inyandiko z'umwuka w'ubuhanuzi abarayiki nabo bakavuga bati twebwe dukwiye kwemera ibikomoka mu mwuka w'ubuhanuzi bamwe bakuruwe n'ubuyobozi bw'umwigisha wari ufite impamyabumenyi ze mu gihe abandi baharaniraga gushikama ku bintu byashyizweho bivuye ku nama zatanzwe n'umwuka w'ubuhanuzi umusaruro wavuye muri uku kutumvikana wateje akaga ikigo cy'ishuri n'imibereho y'iby'umwuka y'abantu bose bari bafite uruhare muri iki kibazo ishuri ry'i Bato Creek ryamaze umwaka rifunze amagambo yavuzwe n'uruhande buri wese yahagazemo byasize ibimenyetso ku mibereho y'abayobozi benshi n'abizera benshi bitora iyi minsi yari igoye cyane nyamara uko umurimo wagendaga waguka niko bamwe mu batangije uwo murimo batangiye kureka kwiringira Imana ahubwo birundurira mu mategeko n'imihango no kwibwira ko umucyo wose wagiye hanze ko nta kintu gishya bakeneye kwigisha nyamara Imana mu buhanga bwayo ihagurutse abasore babiri Alonzo Trevier Jones cyangwa se A.T. Jones na Elliot Joseph Wagoner cyangwa se uwo bita E.G. Wagoner murumva Imana ijya guhagurutsa abasore babiri uko byari bimeze abantu b'abantu bahagurutse mu by'ukuri igihe byagaragaraga yuko ba bantu Imana yahagurukije nyuma y'umwaka w'1844 bageze ku rwego rwo kumva yuko bihagije nta wundi mucyo bakeneye Imana ihagurutse abasore babiri A.T. Jones na Wagoner mugiye kumva amateka y'aba basore rero nabo kugira ngo mwumve uburyo Imana ikora uko ishaka Alonzo Trevier Jones yavukiye i Rock Hill muri leta ya Ohio tariki ya 22 Mata 1850 bivuze ngo A.T. Jones ibyabaye mu mwaka w'1844 ntiyabibona Imana ihagurukije umuntu mushya nk'uko tugiye kubibona ku myaka 20 yinjiye mu gisirikare cya Amerika kimaramo imyaka 5 mu gihe yabaga afite akaruhuko A.T. Jones yahitagamo kwiga Bibiliya n'ibinyamakuru bw'amateka ndetse n'inyandiko z'abadivantiste zari zaramugezeho uko niko yagize ubumenyi buhambaye muri Bibiliya nyuma za guhinduka umubwiriza n'umwandi yaje kuva mu gisirikare mu mwaka w'1875 arabatizwa mu itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi ngo A.T. Jones yamenye ibya Bibiliya abyigiye he yagiye kubyiga mu mashuri cyangwa yaricaye yiga Bibiliya asenga yiga amateka y'itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi arizera afata icyemezo dusubiye inyuma gato mu mwaka w'1874 ubwo A.T. Jones yakoraga umurimo we hafi ya Walawala uwitwa Pastor Isaac Van Horn umupastori w'itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi Pastor wa mbere wakoze umurimo muri ako gace ubwo yahabwirizaga umwe mu bakozweho agafata umwanzuro wo kwihana ni A.T. Jones ariko ntabwo yihanishijwe n'ibyo bibwirizwa mu by'ukuri yari amaze igihe yiga inyandiko z'abadivantiste b'umunsi wa karindwi asoma Bibiliya aricara ariga atuje arangije afata umwanzuro ku bw'amahirwe habera amavuna asanga mu mutima yararangije kwakira ubutumwa Pastor Van Horn aramubatiza mugiye kumva uburyo umugore wa Pastor Van Horn yabitangaje mu rwibutso n'integuza rwo ku itariki 25 z'ukwa 8 1874 muri raporo yatanze iboneka mu rwibutso n'integuza rwo ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 8 1874 mwumva ayo magambo nk'uko byatangajwe n'umugore wa Pastor Van Horn mu rwibutso n'integuza A.T. Jones yabatijwe ubwo yari akiri umusore ari umusirikare yamaze ibyumweru ashaka Imana yifuza kumenya umucyo uhagije ku ijambo ryayo no kumenya icyo akwiye gukora mu murimo wayo yagize ibyiringiro ko yababariwe amaze guhishurirwa Kristo yaratangaye
Kristo yapfiriye atuye isi ariko ariho ku bwanjye arangije avuga ati yo mana yanjye niyo mpamvu amaze kwakira umucyo w'ubutumwa bwiza yahise yifatira icyemezo kandi ari umusore yikura mu gisirikare ajya gukomeza gahunda ye yo kwiga no kubwiriza ubutumwa bwiza nk'umuntu wakundaga kwiga Bibiliya akiga amateka n'ubuhanuzi E.T. Jones yaje kuva mu gisirikare ahinduka umubwiriza butumwa akorana na Pastor Isaac Van Horn kugeza ubwo batandukanye akajya gukora mu kinyamakuru cy'itoro cyitwaga Signs of the Times cyangwa se ibimenyetso by'ibi icyo gihe we icyo yakoraga barebaga ibimenyetso by'imeruka bakabihuza n'ubuhanuzi bw'ibyanditswe byera ubwo tubonye ni E.T. Jones mbese abantu murakurikiye tugiye kureba Elliot Joseph Wagona uwitwa Joseph Wagona cyangwa se uwitwa A.G. Wagona yavutse tariki ya 12 Mutarama 1855 bivuze nawe ibyabaye mu mwaka w'1844 ntiyabibonye Imana yihagurukije abantu b'abasore batoya ibaha ubutumwa byaje kugaragara yuko butumvwaga neza n'aba bantu bumvaga yuko umucyo wose bawubonye ku itorero rifite umucyo ridakeneye kumva umucyo mushya Wagona yavutse tariki ya 12 Mutarama 1855 avukira i Barabu muri leta ya Wisconsin muri leta zunze ubumwe za Amerika Wagona yize mu ishuri ry'ubuvuzi Battle Creek arangije mu 1880 aza kwimukira muri California aho yakoze umwuga w'ubuvuzi nyuma mu mwaka w'1883 yaje guhagarika umwuga w'ubuvuzi ajya kuba umwanditsi mu kinyamakuru cyitwaga Signs of the Times aho yaje gukorana na Jones cyangwa se A.T. Jones icyo bakoraga aba basore barebaga ibimenyetso by'imperuka bigaragaza yuko Yesu ari hafi kugaruka bakabyandika mu kinyamakuru cyitwaga Signs of the Times cyangwa se ibimenyetso by'ibi bimwe benshi bamagana muri iki gihe bo barebaga ibintu bisohoka mu binyamakuru bakareba ibivugwa muri politike bakareba ibyo bintu byose barangiza bakabyandika mu kinyamakuru cyitwa Signs of the Times cyangwa se ibimenyetso by'ibi ibyo benshi barwanya muri iki gihe bavuga ngo abantu birwa bareba kuri internet bakavuga icyo gihe E.T. Jones na Wagona bahabe internet ihari icyo bari gukora bari kujya bareba ibimenyetso by'imperuka n'isohora ryabyo bakabimenya tugiye kureba rero amateka y'inama y'imine ya polisi mu mwaka w'1888 ubu mu by'ukuri ubu nibwo tugeze aho tugiye kumva ibyabaye mu mwaka w'1888 aho twahereye yari intangiriro y'ibintu ubu ngubu uyu mwanya tugiye kureba amateka y'inama y'imine ya polisi mu mwaka w'1888 mu bihamya kubagabura paje ya 26 isubi ya mbere haranditse inama y'inteko nkuru rusange yo mu mwaka w'1888 yabereye Minneapolis muri leta ya Minnesota kuva tariki ya 17 Ukwakira kugeza tariki ya 4 Ugushyingo mu 1888 iyi nama yabanjirijwe n'ishuri rya Bibiliya ryamaze icyumweru aho muri iryo shuri havutse impaka zirebana no kumenya niba ubwoko bw'abahanzi cyangwa ubwoko bw'abaalemani bwakwemerwa nka bumwe mu bwami 10 bwo muri Daniyeli igice cya 2:7 n'ibyahishuye igice cya 13 ndagira ngo nsubire inyuma gato rero E.T. Jones tubonye uko yabatijwe mu mwaka w'1874 mu gihe yigaga ubuhanuzi yasomye ibyanditswe na Uriah Smith mu busobanuro bw'ibyanditswe avuga ku bya Daniyeli n'ibyahishuye maze E.T. Jones nk'umwigishwa wa Bibiliya wigaga acukumbura atagiye mu ishuri yaritegereje asanga Uriah Smith yaribeshye ndagira ngo icyo kintu tucyumve Uriah Smith ntabwo mvuze yuko Uriah Smith ibyo yandikaga atari byo kubera ko abumvira hafi haba uburyo bafata ibintu bakabyumva nabi Uriah Smith yari umuntu ufite umwuka w'Imana yari umuntu Imana yahaye ubwenge ngo yandike amateka y'itorero ariko hari ingingo yagezeho ageze kuri iyo ngingo aribeshye kandi ibyo Imana yarabyemeye ko bibaho kugira ngo Imana izagaragaze rwose yuko ishobora guhagurutsa undi muntu uwo ari we wese
kugira ngo atazagira umuntu wizera ubuhanga bwe ngo yumve yuko ibintu byose yabimazeyo adashobora kwibeshya. Nta muntu ufite inyama n'amaraso udashobora kwibeshya. Nyamara kandi kwibeshya si icyaha. Urea Smith wari umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru cy'urwibutso n'integuza yafashe uruhande rumwe na E.T. Jones wari umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru cy'ibimenyetso by'ibihe afata urundi ruhande. E.G. Wagona wari wavuye mu nzu y'icapiro ya Pacific Press yatanze ibyigisho ku ngingo y'impongano n'amategeko y'Imana mu gihe Jones yigishaga ku gutsindishizwa kubwo kwizera. Izi mpaka zakomeje no mu nama nyirizina ndetse rimwe na rimwe hakagaragaramo guhangana kweruye. Bamwe mu bagabura bari baje mu nama bazanywe no kujya impaka ku bibazo aho kuzanwa no kwiga ukuri. Mwumve ikibazo gikomeye cyane. Aho kugira ngo abantu baze kwiga n'uyu mwanya birashoboka cyane ko hari abari aha ngaha bari gutegura impaka aho kugira ngo baze kwiga ukuri. Ellen White yari ahari maze ahamagarira abantu bose kuza muri ibyo byigisho bafite imitima n'ubwenge bikinguriye kwakira ukuri. Yabingingiye kwiga n'ubwitonzi kandi basenga biga ingingo ku yindi, kandi izo ngingo bajyagaho impaka basabwaga kuzitondera cyane. Muri iki gihe aho kugira ngo umuntu yitondere ingingo yigishijwe n'umwigisha kuko yumvise ari nshya, uwe aba yifuza guhita ajya impaka no kugaragaza ko ari ukuntu ibintu byari bisanzwe bimeze. Ubwo buryo ntabwo ari bwo bwemerwa n'Imana. Imana ishaka yuko niba ingingo yumvise ukumva iyo ngingo ari nshya kuri wowe. Aho kugira ngo ujye impaka uteze impaka kandi ufate n'umwanzuro wo kujya ubeshya, icyaba cyiza abantu b'Imana bakwiga ibintu byakozwe n'umuntu w'Imana muri Bibiliya, umuntu witwa Natanayeli. Je Natanayeli yabwirwaga ibya Mesiya akamubona, yaramurebye amushidikanya aravuga ati uriya muntu ntabwo ari Mesiya, ariko biranashoboka ko yaba ari kugira ngo ataza kugira umuntu umbeshya kuri iyi. Ngiye kwicara munsi y'igiti cy'umutini senga Imana inyemeze niba uyu muntu ari Mesiya nzamwizera, niba atari we nzamwihorera. Mwaretse twese tugakora du aho kugira ngo ukuri gushya nikuza tukuburane tukwange, kandi mbese byaba bimaze iki tuza kuri iyi platform tudashobora kwiga ukuri. Bamwe mu bagabura bari baje mu nama bazanywe no kujya impaka ku bibazo aho kuzanwa no kwiga. Alonzo Trevier Jones yase E.T. Jones na mugenzi we Wagona babaye ingingo yaganiriweho cyane muri iyo nama ubwo batangaga ubutumwa bwavuga ku gutsindishizwa kubwo kwizera. Iyo bataza gushyigikirwa na Ellen White baba barirukanywe mu itorero kubera ubu butumwa, kuko George Butler umuyobozi w'inteko nkuru rusange General Conference na Uriah Smith umwanditsi akaba n'umunyamateka w'itorero ndetse na Pastor Van Horn ari nawe wabatije E.T. Jones ntabwo bumvaga ubwo butumwa bafataga ko ari bushya kandi buzanywe n'abasore badafite inararibonye mu itorero. Ingingo y'ingenzi bigishaga yari ugutsindishizwa kubwo kwizera, ubumana bwa Kristo n'ihuriro ry'amategeko n'ubuntu ndetse no kwezwa. Bangahe n'uyu munsi bahakana yuko umunyabyaha adashobora guhinduka umukiranutsi? Niba se umunyabyaha adashobora guhinduka umukiranutsi, ubwo bivuze yuko nta muntu n'umwe uzinjira mu bwami bw'Imana. Niba rero umunyabyaha ashobora guhinduka umukiranutsi, kuba ibyo bintu bitari byagukorerwamo, kuba utari wagera kuri urwo rwego, ni ikimenyetso yuko ugikeneye Kristo, kandi umunsi ku wundi Imana iba yiteguye gutunganya ubugingo bwawe. Ariko kandi nta muntu Imana yahaye kugenda yamamaza ngo ugiye numva narageze ku rugero ruhagije, ahubwo ubwenge bw'Imana buratangaje cyane. Buri munsi uko bukeye n'uko bwije tugomba kwiga ikintu gishya, tugomba kwihana uko bukeye n'uko bwije, kuko Imana itumurikishirije umucyo niko tubona byinshi twangije mu gihe cyashize. Tugomba kujya imbere y'Imana rero tukihana. Ikibazo gikomeye cyari cyaratangiye mu myaka ibiri imbere y'inama y'imine ya polisi, ubwo E.T. Jones na Wagona basohoraga inyandiko muri Signs of the Times, ingingo y'amategeko avugwa mu gitabo cy'Abagalatiya, ubuyobozi bw'itorero bwo bwavuga ko iyo ngingo yagabanyije umwanya w'amategeko mu nama y'agakiza. Nyamara aba basore bo ibyo bavugaga bashingiye ku butumwa buri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya igice cya gatatu umurongo wa 15 ahanditse Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti. Ikibazo rero kibazwaga ni ukumenya mbese uyu murongo uvuga ya amategeko, ni amategeko y'imihango, ni amategeko y'ibitambo n'amaturo, cyane amategeko mbonera ariyo mategeko 10,
barashubije bati na amategeko 10. Kuko ikibazo Yesu yaje gukemura ni icyaha cyakozwe hagomerwa amategeko 10. Igisubizo kikaba Kristo wiyemeje guhinduka ikivume ngo tubone ubugingo. Maze umugisha wasezerani wa Aburahamu ukagera ku banyamahanga kugo gucungurwa, tukava mu byaha binyuze muri Kristo. Ayo magambo yanditswe na Eret G. Wagona muri Comment on Galatians nimero ya 9, asohoka muri Signs of the Times nimero ya 34, kandi yanditswe ku itariki 2 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'1885. Ibi rero nawe nawe yarabishyigikiye, avuga ko amategeko 10 n'amategeko y'imihango yose ari umushoheri utugeza kuri Kristo kugira ngo dutsindishirize. Ibyo bintu ntabwo ari bishya. Mu butumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere page 186 waranditsemo. Abantu bajye bambaza ku byerekeye amategeko mu Bagalati, barambaza bati uneri nawe ayiti ni irihe tegeko ryitwa umushoheri utujyana kuri Kristo? Usubiza nyandi na amategeko y'uburyo bwombi, ay'imihango n'amategeko 10 yerekana imico mbonera. Bivuze ngo amategeko yose ni umushorera utugeza kuri Kristo kugira ngo dutsindishirize. Icyo abasore bashaka kumvikanisha rero ni uko ingingo y'amategeko ni ukubuzanya gukora ibibi, naho gukiranuka kwigisha gukora ibyiza. Rero kwari ukugaragaza ko tudatsindishizwa n'uko tubuzwa gukora nabi, ahubwo dutsindishizwa n'uko twamenye gukora neza, aribyo byitwa righteousness by faith. Righteousness mu cyongereza ni doing right, gukora neza. Mu gihe amategeko ari ntukagire utya na gutya. Uku gukora neza rero ntabwo ari iby'abantu bihesha ubwabo bivuye muri kamere yabo, ahubwo tubiheshwa no kwizera Kristo no kumuhanga amaso kuri buri ntambwe kugira ngo aduheshe gukunda no gukora ibyo Uwiteka yishimira, nkuko biboneka mu Bafilipi igice cya 2 umurongo wa 12 na 13. Ibi rero byakiriwe nabi na Uriah Smith. Yahise asohora inyandiko mu rwibutso n'integuza agaragaza ko ibyanditswe n'abasore binyuranyije n'imyigishirize ya Kidivantisi. Nyamara ibi bintu kwari umucyo, nyamara kuba uwo mucyo yari atawuzi ntabwo byavugaga yuko uwo mucyo yagombaga kuwurwanya. Ibi byose rero byakorwaga Ellen White adahari, aho yari ari i Burayi. Pastor Batara nk'umuyobozi wa General Conference yahise yandika inyandiko igaragaza ko amategeko avugwa mu Bagalatiya atari amategeko 10, kandi ko iyi nyandiko yari ishyigikiwe na Uriah Smith. Wagona yaje kwandikira Batara asobanura neza ibyo yanditse ku mategeko 10, aye nabyo byaje gutuma asohora igitabo cyitwa Ubutumwa Bwiza mu Bagalatiya. Ibintu rero byateje impaka zikomeye cyane, abantu bagatekereza yuko ubwo aba basore ari bashya mu murimo, Imana idashobora kubatuma ngo ibahe umucyo mushya, ko ahubwo umucyo wose wararangiye, ko Imana ifite umucyo yazana yawuza ni unyujije muri ba bandi batangiranye n'itorero mwaka w'1844. Nyamara Imana ikora uko ishaka. Bategereje rero yuko inama nkuru izaba ngo icyo kiganiro kigaragarizwe inama nkuru, ariko imitima yari ishyushye yarindiriye ko aba basore basobanura inyigisho badukanye, ndetse na Ellen White yagombaga kuba hari kuko yari amaze igihe i Burayi. Hari igice cyarimo Butler na Smith, ndetse aba basore bakiri bato badafite ubunararibonye nk'uko babitaga byagaragara ko bagiye guteza inyeganyega mu itorero. Hari ibice bibiri rero byagombaga kurindira ko inama iba ngo aba basore bagaragaze ibyo bavugaga mu gitabo cy'Abagalatiya. Mbere y'uko inama itangira habayeho gahunda yo kwiga Bibiliya mu byumweru bibiri. Hagombaga kwigwa ku gutsindishizwa kubwo kwizera, ndetse n'ubusobanuro bw'amahembe 10 yo mu gitabo cya Daniyeli igice cya 7. Aba basore babiri rero batangiye gusobanura igitabo cy'Abagalatiya berekana gukiranuka kwa Kristo, basobanura Kristo mu mategeko, ariko abantu bigaragara ko bari mu mwuka wo kudaca bugufi ngo bumve icyo abasore bigishaga. Byabaye na ngombwa ko Morrison wari uyoboye inama ko Perezida wa General Conference Batara yari arwaye asaba ko ibyo byigisho byahagarara kuzageza ubwo Batara nk'umuyobozi mukuru azaba hibereye. Harimo n'abifuza ko haba amatora kuri iyo ngingo. Ellen White arababwira ko iyo ngingo idakeneye amatora. Yababwiriye mu nama aravuga ngo iyi ngingo ntikeneye amatora. Niyo mpamvu byashoje ingingo itemewe kandi idahakanwe ku mugaragaro. Nyuma Ellen White yaje kwandika muri manuscript ya 24 yo mu cyamaga 1888, kandi ayo magambo aboneka muri Looking Back at Minneapolis, aho yavuze ngo inama yabereye i Minneapolis ntabwo yabaye inama nziza ku mateka y'itorero ry'Abadivantiste nk'abantu bavuga ko bizera ukuri kw'iki. Ellen White yarakomeje ati
gushidikanya no kutumvira byagaragaye imene ya polisi ntabwo byarangiye imbuto zabibwe zo kutizera ziracyahari kandi ziracyabyara umusaruro kuko imizi itigeze iva mu butaka kandi zizakomeza kwera imbuto mbi ziroga intekerezo kandi zihumisha imyumvire kubo muhuro nabo kubirebana n'intumwa n'ubutumwa uwiteka yatanze kubera iki Enoite yagaragaje yuko uko kutumvira kwabaye imene ya polisi kwagaragajwe n'abantu bagaragaza ko bafite ubunararibonye mu itorero no kwiherezo ry'umurimo benshi muri bo bazinangira kandi twabonye dutangira yuko uko byaranze amateka y'ubwoko bw'Imana uko mubinjiye ikanani babiri gusa aribo bari baraturutse mu Egiputa ariko no kwisoza ry'umurimo abenshi mubibwira yuko ari abahanga bamenyere gahunda y'itorero bazi yuko bafite imyanya ikomeye mu itorero nibatihana ngo bace bugufi bizagenda nk'uko byagendekeye abisirayeli Enoite yarakomeje arandika mu butumwa bwatoranijwe volume ya gatatu page 172 isubi ya gatatu arandika ubutumwa bwa Mariko wa gatatu ni ukwamamaza amategeko y'Imana no kwizera Yesu amategeko y'Imana yarabwirijwe ariko kwizera kwa Yesu Kristo ntikwigeze kubwirizwa n'abadivantisti b'umunsi wa karindwi nk'uko babwirije amategeko amategeko n'ubutumwa bwiza bigomba kugendana ntabwo nabona ururimi rwatuma nsobanurira ingingo mwuzuro wayo nengiye kubabaza ikibazo hari umuntu ubatizwa mu itorero ry'abadivantisti b'umunsi wa karindwi atazi gutondagura amategeko icumi nk'uko yanditswe mu kuva igice cya 20 bivuze ngo abantu ikintu bitaho cyane ni ugusobanukirwa n'amategeko hari uvuze ngo kera niko byari bimeze mu by'ukuri ubirebye niko ibintu byari bimeze ariko ni bangahe babatizwa batazi ijambo rivuga ngo gusobanukirwa uko umunyabyaha ashobora guhinduka umukiranuka bivuze ngo gukiranuka tubiheshwa no kwizera ni bangahe baba basobanukiwe n'ijambo ryitwa kwizera mu by'ukuri ni bande bazi uko umunyabyaha ahinduka umukiranuka ni bangahe n'uyu munsi babayobozi mu itorero abapastor abakuru b'itorero abadiakoni abaririmbyi abizera batazi neza uburyo umunyabyaha ahinduka umukiranuka kandi bavuga ko bari mu itorero ry'Imana baririmba ngo turajye Siyoni kumurwa mwiza utunga ikintu dukwiye kwitaho kuruta ibindi byose ni ugusobanukirwa uburyo umunyabyaha ahinduka umukiranuka kuko Imana yasezeranye ko izandika amategeko yayo mu mitima y'abantu ntabwo kubyihatamo kwabo aribyo bizatuma bayakomeza mu myaka ibiri yakurikiye inama y'inteko nkuru rusange yo mu cya 1888 Ellen White yibanze cyane ku gusura amatorero agira umuhate wo kuyobora amatorero na za konferensi ku gusobanukirwa byimbitse ingingo y'ingenzi irebana no gukiranuka kubwo kwizera yaravuze kuri uku kuri kwa Bibiliya ko nubwo kwari gushya mu bitekerezo bya benshi ko mu by'ukuri kwari ukuri kwa kera mu ishusho nshya ayo magambo muzayabona mu rwibutso n'integuza bwo ku itariki 26 z'ukwa karindwi icya 1889 ayo magambo kandi yongeye kwandikwa mu butumwa bwatoranijwe igitabo cya mbere paje ya 409 ingeri yo muri 2000 mu gihe uwiteka yifuza ko ku cyicaro cy'umurimo w'itorero hamenyeshwa ubutumwa bwiza bihereye mu nama y'imine ya polisi benshi bihutiye kurwanya ubwo butumwa bisoza ntacyo bubamariye niyo mpamvu mu bihamya kubagabura paje ya 25 isubi ya kabiri haranditse ariko benshi mu bayobozi b'inteko nkuru rusange n'abayobozi b'ibigo byacu by'imbato kiriki bagiye mu ruhande rubi maze kwinangira gukomeye bifata icyicaro mu mutima w'umurimo w'itorero mu myaka mike yakurikiyeho benshi mu bari baragiye mu ruhande babonye amakosa yabo maze batura ibyaha byabo babikuye ku mutima ariko hari abakomeje kwinangira rwose bamwe muri bo bari bafite imyanya y'ubuyobozi mu bigo byacu bakoresheje ububasha bari bafite ku bantu no mu itorero mu buryo bugaragara mu myaka y'icya 1890 ni kubw'iyo mpamvu Ellen White yanditse mu mwaka w'icya 1895 amagambo yanditse kuri paje 366 mu gitabo cy'ibihamya ku bagabura n'abakozi b'ubutumwa bwiza ati bamwe bahinyuye gukiranuka kwa Kristo kubonwa kubwo kwizera kuko guhabanye n'umwuka ubakoresha n'imibereho yabo yose hari ikintu rero gikomeye cyane uko abantu barushagaho kwanga kumva umucyo niko bagiye bagera ikirenge mu cya Roma ibihamya ku bagabura paje 366 isubi ya mbere aranditse abahawe inshingano yo kugaragaza imico y'Uwiteka bateye intambwe bava ku rufatiro rwa Bibiliya maze mu mirebere yabo ya kimuntu
bahimba amategeko n'imyanzuro bahatiye ubushake bw'abandi kubikurikiza. Ubucakura bwo guhatira abantu gukurikiza ibintu byahimbwe n'abantu burimo gusibanganya urukundo n'impuhwe, bugatuma abantu batabona imbabazi, ubutabera n'urukundo by'Imana. Imbaraga y'imico mbonera n'inshingano z'umuntu ku giti cye birimo gusiribanga. Bamwe bahinyuye gukiranuka kwa Kristo kuboneka kubwo kwizera, kuko guhabanye n'umwuka bakoresha n'imibereho yabo yose. Itegeko niwo wabaye umurongo wabo w'imikorere. Satani ubwe yabonye uburyo bwo guhagararirwa. Iyo umuntu uvuga ko ahagarariye Kristo yishoye mu mikorere yo guhata no gusharira bagenzi be, akabohereza mu turere turuhije cyane, abakorewe batyo bazaca umugozi wose wo kwifata bakumiraga cyangwa bagira ubwoba n'Imana nk'umwami w'umunyagitugu. Bagira ibitekerezo bitandukanye ku Mana, maze ubugingo bugatandukanywa n'Imana nk'uko Satani yateguye ko bigomba kugenda. Igihe nawe yabwirizaga ubu butumwa bwo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera, afatanyije na E.T. Jones na Wagona mu mwaka w'1891, Enawite bamwohereje muri Australia ari umukecuru. Wagona bamwohereza i Burayi mu Bwongereza. Jones aguma muri Amerika, maze za mbaraga bari bafite babwiriza bwa butumwa, ababikoze kugira ngo abatandukanye bigumira mu buhakanyi ndetse no kwinangira umutima. Niyo mpamvu Enawite yabandikiye amagambo akomeye. Muzashaka igitabo cyitwa Testimonies to Ministers and Gospel Workers. Yarakomeje kuri page 363 aravuga, uyu mutima wo kutagira impuhwe ufitwe n'abantu bavuga ko bizera ukuri. Satani awugereka ku kuri, akavuga ko ari wo musaruro uturuka ku mbaraga y'ukuri, bityo abantu bakazinuka ukuri maze bakagutera umugongo. Bangahe banga abadivantiste b'umunsi wa karindwi kubera imyitwarire mibi y'abitwa abadivantiste? Nyamara mu by'ukuri Imana yaduhaye umucyo wose. Ariko nibangahe binangiye umutima? Nigeze gutangazwa n'umuntu wigeze ambwira ikintu gikomeye cyane. Yarambwiye ati, murabwiriza koko, ariko muzegera abasore n'inkumi zanyu, ibintu mubwiriza ntabwo bibakoraho, ubusambanyi burabibasiye bikomeye. Ubutumwa bwanyu butabwiriza umuntu ngo acike ku ngeso y'icyaha ni butumwa nyabaki. Ariko mbabwiye, mbese Imana yatanze umucyo n'ubutumwa bushobora gukura umunyabyaha mu byaha bye bikamugeza mu gukiranuka? Birakwiriye yuko abantu banga abadivantisite umunsi wa karindwi bitewe n'imico mibi y'abantu banangiye umutima banze kumva kuri ku ijambo ry'Imana ngo bemere kugwa ku rutare rubamenagure? Niyo mpamvu aya magambo akomeye cyane ngo uyu mutima wo kutagira impuhwe ufitwe n'abantu bavuga ko bizera ukuri. Satani awugereka ku kuri, akavuga ko ari wo musaruro uturuka ku mbaraga y'ukuri, bityo abantu bakazinuka ukuri maze bakagutera umugongo. Kubw'iyi impamvu, nta muntu n'umwe wari ukwiriye kugirana isano n'umwanya w'ubuyobozi mu bigo byacu niba atekereza ko ntacyo bitwaye kugira umutima worohera abandi cyangwa kugira umutima w'icyuho. Bivuze ngo ntabwo Imana yemera umuntu utorohera abandi ngo ajye mu murimo w'itorero ry'Imana. Imana ishaka yuko mu murimo wayo abantu bari abantu biteguye korohera abandi. Niba hari inyigisho abantu batumva kimwe, ntabwo ari umugambi wo guteranya inama z'itorero ngo abantu bacibwe, ahubwo abantu bagomba kwita ku magambo yanditse mu gitabo Ubutumwa Bwatoranijwe volume ya mbere, uko abantu bagomba kwitwara mu nyigisho batumva kimwe. Abantu batekereza ko bari kugaragaza ubutabera bw'Imana, nyamara batagaragaza ubugwaneza bwayo n'urukundo rukomeye bigendana n'ubutabera bw'Imana nk'uko yabitugaragarije. Ibyo bihimbano byabo bikomoka ku nama z'ubucakura za Satani. Bigaragara nk'aho ari byiza ku bantu bafite amaso atabona, kubera ko n'ubundi bijyanye n'imiterere ya kamere zabo. Icyitwa guca abantu bumva ari ikintu cyoroshye. Nyamara niba umuntu hari ingingo mutumvikana, ntago bivuze yuko uwo muntu ari umupagani. Bangahe bahinyuye ingingo yo gutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera, ubungubu bakaba babibona neza ko badashobora kwinjira mu bwami bw'Imana, iyo ngingo idasobanutse mu bwenge. Umwizera ntabwo ari byo bituma umwizera atungana. Igihe cyose hari inyigisho wumvise ugatekereza ko iyo nyigisho ari nshya, ni umwanya w'uko abantu bayisuzuma n'ubwitonzi, ariko uwigisha iyo nyigisho ntabwo ari uwo gucibwa
ahubwo twese kuko turi abagaragu b'Imana ihoraho tugomba kujya imbere y'Imana tukabaza Imana ngo Mana koko ibi bintu ni ukuri Imana izadusubiriza mu ijambo ryayo uko twiga ijambo ry'Imana dusenga tugafata ibihamya tukareba niba koko ibyo bihamya bihuje n'ukuri Imana izatuyobora ku buryo izatugeza ku rugero rukwiriye tugana ku musozo rero w'igice cya mbere cy'iki cyigisho ndagira mbabwira amagambo akomeye aboneka mu bihamya ku bagabura page 76 aranditse abantu bapfa bagomba kwitondera gushaka kugenzura bagenzi babo bafata umwanya wagenewe umwuka wera nta muntu Imana yahaye uburenganzira bwo kugenzura mugenzi we maze ngo afate umwanya wagenewe umwuka wera murekeye kugira abantu bumva ko ari uburenganzira bwabo ntavogerwa guhisi ibyo bibwira ko ariko kuri maze bakavuga ko nta kindi kintu kigomba gutangwa mu gihe kinyuranye n'ibitekerezo byabo uyu si umurimo wabo hari ibintu byinshi bizagaragara mu buryo bweruye ko ari ukuri nyamara ntibyemerwe n'abantu batekereza ko buri gihe uko basobanura ibyanditswe ari bwo busobanuro butunganye hari ikosa ryabaye Minneapolis mbere y'inama y'Minneapolis abantu bameze nk'aho bari guhanganisha ingingo mu by'ukuri mbere yo guhanganisha ingingo abantu nibabanze batuze niba ingingo itanzwe abantu nibatuze babanze biga ijambo ry'Imana basenge niyo mpamvu aya magambo tuyitondere cyane murekeye kugira abantu bumva ko ari uburenganzira bwabo ntavogerwa guhisi ibyo bibwira ko ari ukuri maze bakavuga ko nta kindi kintu kigomba gutangwa mu gihe kinyuranye n'ibitekerezo byabo bizagaragara mu buryo bweruye ko ari ukuri nyamara ntibyemerwe n'abantu batekereza ko buri gihe uko basobanura ibyanditswe ari bwo busobanuro butunganye bizaba ngombwa ko hakorwa impinduka zikomeye ku bitekerezo bamwe bemeye nk'ibidafite intego aba bantu bagaragaza kuyoba mu bintu byinshi bagendera ku mpamvu ijambo ry'Imana riciraho iteka ikintu gituma numva ibintu bindemereye cyane numva aya magambo kandi bigatuma mbona ko imirimo yabo atari imirimo y'Imana nuko bibwira ko bafite ububasha bwo gutegeka abantu bagenzi babo aba bantu babwirwaga n'abayobozi b'itoro ry'abadivantisti b'umunsi wa karindwi kandi uyu neri n'abahite babibandikiraga uwiteka nta burenganzira yabahaye bwo gutegeka abandi nk'uko n'abandi nta burenganzira bahawe bwo kubategeka namwe abantu bibwira ko bagomba kugenzura abantu bagenzi babo bafata inshingano igenewe Imana yonyine kandi bari abantu bapfa harakomeza kuba abantu bashobora kuguma kugaragaza umwuka wabayoboraga Minneapolis ni ukurwanya Imana ijuru ryose rifite umubabaro kubw'umwuka umaze imyaka ugaragara mu nzu yacu y'icapiri Batokiri wa mwuka w'Minneapolis wavuye mu nama winjira mu icapiro ry'abadivantisti umunsi wa karindwi eri nawe itabagira inama arabwira ati rwose uyu mwuka ni mubi ni mureke rero kuri uyu mugoro twifuze kumvira Imana niba hari ikintu gishya twumvise kwitondere kwihuta tuvuga ngo umuntu runaka yayobye kuko imikorere ya mwuka w'Imana ihabanye n'imitekerereze n'imikorere y'abantu kubera ko ubutumwa bwigishwaga n'aba basore Minneapolis bwavuga ko agakiza kadaheshwa no gukomeza amategeko byahagurukije ubuyobozi burabarwanya nyamara kandi ku iherezo byaje kugaragara yuko bari bafite ndashimira Imana yuko benshi mu bayobozi bihanye bemera yuko baguye mu ikosa none n'uyu munsi benshi muri twebwe twitondera uburyo dufata ibintu niba hari uburyo Imana yahagurukije Imana ikagaragaza yuko hari benshi bazakira binyuze ku mbuga nkoranyambaga wihaguruka ushaka amategeko asobanura yuko ibyo bintu bikwiye guhagarara ari wowe ufite ububasha bwo gutanga uburenganzira bw'abagomba kubwiriza iyo nshingano ifitwe n'Imana yonyine dusoza rero ubutumwa bwatoranijwe volume ya 3 page 72 tugiye gusoreza ku magambo meza Ellen White yanditse yaranditse ngo kwizera kwa Yesu kuravugwa ariko ntikumvikane ni ibiki bigize kwizera Yesu ari nabyo bigize umugabo n'ubutumwa bwa Marko 3 Yesu yikoreye ibyaha byacu kugira ngo ashobore kuba umukiza wacu tubabarira ibyaha yagenjejwe uko twagomba kugenzwa yaje mu isi yacu maze yishyiraho ibyaha byacu kugira ngo tubashe kwakira gukiranuka kwe kwizera ubushobozi bwa Kristo bwo kudukiza mu buryo bwuzuye niko kwizera kwa Yesu mureke duharanire kugira kwizera kwa Yesu
twemere guca bugufi no kwihanganira bagenzi bacu. Niba hari ibidakwiriye tubisengere. Abizera dusengera abayobozi b'itorero. Abayobozi b'itorero basengera abizera. Twese dufatanyirize hamwe, twirinde ko Satani yaducamo ibice kugira ngo ahagarike uyu murimo uheruka. Maze hamwe no gufatanyiriza hamwe, twitegure Yesu ugiye kugaruka vuba bidatinze, akaducyura mu bwami bwe. Ibi nibyo nabasabira nanjye mbyisabira ku izina rya Yesu. Iki ni igice cya mbere cy'icyigisho, ejo tuzakomeza igice cya kabiri. Dusenga Imana. Mana yacu uri mu ijuru, umubyeyi wacu, uratuzi, uradusobanukiwe, uzi ibiri mu mitima yacu, uzi n'impamvu zidutera gukora ibyo dukora. Utubabarire ibyaha byacu, udukize, uturinde kwishyira hejuru. Niba hari uwo muri twebwe uhagurukije ukamuha ubutumwa, reka twemere gucishwa bugufi twumvire. Ufite umugambi ukomeye wo kudukiza ukatujyana mu bwami bwawe. Ariko tunangiye imitima cyane, ku buryo twebwe dutekereza ko uko tuzi ibintu nta gishobora guhinduka. Nyamara Mwami, wowe urashaka ko dusobanukirwa n'imikorere ya Mwuka w'Imana. Dusabiye itorero ryawe, uhereye ku bayobozi b'itorero n'abizera. Ubwo umwanzi ashaka kuducamo ibice kugira ngo tugire ingingo duhanganiraho, maze abone yuko abone uburyo imbaraga z'ubutumwa bwa Mariko wa gatatu zitagera kuri benshi, reka uduhe kugira aya makenga. Maze niba hari n'ingingo tutumvikanaho, dusobanukirwe neza inama watanze igihe hari ingingo tutumvikana. Uduhe gutera imbere mu by'umwuka cyane. Mwuka w'Imana wiganze mu mitima yacu. Uburyo bwa social media, uturinde yuko inyigisho z'ibinyoma arizo zakwiganza. Ahubwo igihe umucyo utangwa, ukorere mu mitima y'abantu. Kuko wivugiye ngo ijambo ryanjye ntirizagenda ubusa, rizakora icyo narituye. Uciye bugufi mu maso yawe, ukomeze kuduha umwuka wawe. Kandi niba ubona bikwiriye, ukomeze kudutuma muri uyu murimo uheruka, mu izina rya Yesu. Amen.